ndagusuje kandi mwifurije kugira ibihe byiza none turi ku itariki ya munani z'ukwezi kwa cumi na kumwe umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu iyi ni cms tv rwanda citizen media center tv ni umwanya w'amakuru amakuru yacu agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira ingabo z'uburundi zatangiye gutinya koherezwa muri kivu y'amajyaruguru ni mu gihe cyo cy'ukandi emu makumyabiri na gatatu yafashe kiriro rwe mu gihe igoma hari imyigaragambyo ya magana ubufatanye na monisku n'ubundi muri icyo gihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo mayizi katumbi aremeza ko natorwa kuyobora natorerwa kuyobora repubulika iharanira demokarasi ya kongo mu matora y'umukuru w'igihugu ngo azagabanya cyangwa se azarandura ibijyanye n'intambara mu mezi atarenze atandatu aya makuru kimwe nandi tutakubwiye turaza kuba turi kumwe n'uruganda rw'isaru ni uruganda rukora akawunga keza akawunga gasayi neza aka kawunga kamaze no guhabwa icyemezo cy'ubuziranenge n'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge rwanda standard Board ubaye ushaka kurangura ushobora guhamagara kuri nimero zeru karindwi ariko kandi ushobora kubasanga mu karere ka rurindo ni mu murenge wa kisaro reka nkuhe ikaze ku buryo burambuye muri aya makuru tugiye guhera kuri iyi nkuru ivuga ko ingabo zimwe z’u Burundi zatangiye gutinya koherezwa muri kivu y'amajyaruguru y’abasirikare b’u Burundi barenga cumi na batanu biravugwa ko kuri uyu wa mbere ushize yagejejwe mu buruhukiro bwa gisirikare buri mu kigo cya disi eyi pasive bakunda kwita rwananamo mu nkengero z'ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya bujumbura mu gihe bivugwa ko bagenzi babo bagombaga kujya kubafasha basa nk'abarimo gukwepa kubera ko kujya muri iyi ntambara aya makuru aremezwa n'umwe mu basirikare bavuganye n'urubuga ubm news dukesha iyi nkuru aho yavuze ko abasirikare bari mu butumwa bwa tafoke ya munani bari barimo kwitegura kujya gufasha abandi bari muri kivu bari muri Kivu y'amajyaruguru ariko ngo abangaba bagombaga kujya kubasimbura ngo bamaze iminsi bataboneka ku kazi bamwe bakeka ko byaba ari ugutinya kujya muri iyo Nambara ihuza mu makumyabiri na gatatu n'igisirikare cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo fide ngo nyuma y'imirwano ikaze yabaye ku cyumweru hagati ya emu makumyabiri na gatatu hamwe n'ingabo za fide zifatanyije n'iz'abarundi imirambo y'abasirikare b'abarundi yaciwe kuri uyu wa mbere ushize iyi mirambo yakiriwe mu buruhukiro bwa gisirikare bu, buri mu mungam, buri ngambi ya disia passive yegereye ikibuga cy'indege cya bujumbura ahahoze ingabo z'umuryango w'abibumbye mu burundi ari nazo zahasize ibyum, ibyuma bikonjesha igisirikare cyifashisha mu kubika neza imirambo ariko y'abasirikare baba baguye ku rugamba umwe mu basirikare utashatse ko amazina ye atangazwa ukorera muri ikire ya kigo yagize ati ku mbere nibwo twabonye hazanwa imirambo ya bagenzi bacu iri hagati ya cumi n'itanu na makumyabiri ije ivanwa mu ntara ya Kivu y’Amajyaruguru aho harimo kubera imirwano nyine ibahuza na emu makumyabiri na gatatu iyo mirambo yose yahise ishyirwa muri kontineri zikora nka moruge twabwiwe kandi ko haba hari indi mirambo yaba itaratorwa mu mashyamba ya masisi yabereyemo imirwano ku cy'umweru ndetse twamenye ko hari abasirikare bacu bagera kuri mirongo itatu na barindwi bafashwe mpiri na emu makumyabiri na gatatu nk'ubu ntituzi ko abayobozi bo hejuru mu gisirikare bazabohoza bagenzi bacu cyangwa se bakajyayo kubera kandi ama ko amakuru aturuka ahabera imirwano avuga ko ibintu bitoroshye ngo hari abandi basirikare wa barenga ijana bo muri batayo ya munani ya tafok barimo gutegurirwa kujya muri ya y'amajyaruguru ariko batakigaragara ku iperu rya gisirikare bikaba bivuga ko aba nabo bamaze kwicwa cyangwa se bafashwe uyu musirikare yakomeje agira ati kubera amakuru dukomeza gukurura ku rugamba hariya muri kivu y'amajyaruguru aduhumuriza bataruye munani yendaga kujya gufasha abandi bagenzi bacu yaba isa n'irimo gukwepa kubera ko ntabwo tuzi aho bari ntabwo tuzi aho bari ni mu makumyabiri na gatatu ishobora kuba yarabafashe ariko cyangwa se bakaba barahunze ntabwo tuzi amakuru yabo ati rero ni ikibazo ni ikibazo gikomeye ku gihugu cyacu turi kwibaza ni gute turi kujya mu ntambara tutazi birakomeye cyane abasirikare bacu bari kuzira byinshi bari kuzira iby'igihugu cyacu kitakoze ntekereza ko ibi bidakwiye uyu musirikare yabitangaje ubona afite impungenge ndetse kandi afite ubwoba yanatangaje ko abasirikare bagenzi be by'umwiariko kabo mu gisirikare nyine e cy'uburundi ngo bafite ubwoba ku buryo buri wese ahari ari gutinya ko yagerwaho abwirwa ko agiye koherezwa muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ko muri ya y'amajyaruguru ahari kubera imirwano iri guhuza emu makumyabiri ndetse na fids reka dukomeze aya makuru yacu nkubwire ko uyu munsi nabwo mu makumyabiri na gatatu yafashe kiriroro rwe mu gihe igoma hari imyigaragambye y'amagana ubufatanye na monisuku amakuru atandukanye aturuka muri kivu y'amajyaruguru aremeza ko inyeshyamba za E mu makumyabiri na gatatu zaba zamaze kwigarurira kiriroro rwe agace k'ingenzi muri masisi kari mu birometero mirongo itatu uvuye mu mujyi wa sacyi inyeshyamba za em makumyabiri na gatatu zikomeje gutera imbere muri masisi inyuma y'iminsi mike hatangijwe operation Springbok bok hagati ya monisco ndetse na fidc yo kurwanya inyeshyamba z'uyu mutwe hagati aho igoma ho kuri uyu wa gatatu habaye imyigaragambyo y'abaturage bamagana ubu bufatanye bwa faidese ndetse na monisiku aho bongeye gusaba izi ngabo za roni kuva muri congo ahubwo bagahamagarira efaidese kuba yakora iyo bwabaga ndetse ikava mu byo guhagarika imirwano ikagaba ibitero kuri emu makumyabiri na gatatu usibye ingabo za monisiku abigaragambya kandi ku byapa bitwaje banditseho n'amagambo asaba n'ingabo z'umuryango afurika y'uburasirazuba kuva ku butaka bwa kongo ndetse banasaba leta kutazemera kugirana imishyikirano n'umutwe wa emu makumyabiri na gatatu leta ko, ya konga nay ariko mu minsi yashize yatangaje ko itazongerera manda uh, abasirikare bo mu ngabo z'umuryango Afrika y'uburasirazuba cyane ko ku bwa felegisi antoine cisekedi abona ko izi ngabo nacyo zakoze bijyanye n'ibyari bizizanye kuko ngo aho baziye aho kugira ngo em makumyabiri oh, icishe make ngo ahubwo yazamuye umutwe kuri furegisi santuwani Chisekedi abona aba basirikare cyangwa se uyu muryango w'afurika y'uwera sirazuba waraje gutera inkunga e mu makumyabiri na gatatu gusa abayobozi b'uyu muryango bakunze kugaragaza ko ingaruka zabaye nyinshi by'umwiariko nyine ingaruka nziza kuri repubulika iharanira demokarasi ya kongo okuvaho zigereye muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho batangaza ko bakoze bishoboka byose bagarura umutekano amahoro muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo kubera ko ngo em makumyabiri yari hafi gufata goma ariko hari ibice byinshi yahise irekora kubera imbaraga z'uyu muryango nubwo furekisi santuwani shisekedi atemeye kujya mu biganiro na emu makumyabiri na gatatu nk'uko uyu muryango wabyifuzaga imiryango mpuzamahanga itandukanye yagiye isaba akenshi furekisi santuwani shisekedi kujya mu biganiro na emu makumyabiri na gatatu gusa kuri we ibi nibyo afata nk'ikizira kubera ko yarahiriye kenshi ko na rimwe ajya mu biganiro n'uyu mutwa emu makumyabiri na gatatu mu minsi ishize e mu makumyabiri na gatatu nayo yatangaje ko itazongera gusaba furekisi Antoine sekuridi kujya mu biganiro nawe ko ngo ahubwo igihe cyegereje repubulika iharanira demokarasi hakonga ubwayo ikisabira e mu makumyabiri na gatatu uko bashobora kuba abajya mu biganiro moise katumbi aremeza ko natorwa azagarura umutekano mu mezi atandatu nimitwe yitwaje intwaro irenga magana abiri mirongo itandatu y'abanyagihugu ndetse n'abanyamahanga iri kandi ikorera mu ntara eshanu mu myaka irenga makumyabiri akarere k'iburasirazuba bwa repubulika iharaniya demokarasi ya kongo gafite ibibazo by'umutekano muke ugenda wiyongera biri kugira ingaruka ku bantu barenga miliyoni esheshatu bavanywe mu byabo ibi nibyo moyisi katumbi yavuze ko agomba kubakemura mu gihe kitarenze amezi atandatu mugangana n'iki kibazo moyisi katumbi umukandida ku mwanya wa perezida mu matora yo mu kuboza bibiri na na gatatu yongeye gushimangira isezerano rye ryo kugarura ubutegetsi bwa leta mu mezi atandatu nyuma yo gutorerwa kuba umuyobozi wa congo mu kiganiro yahaye ikinyamakuru k'irubumbashi perezida w'ishyaka rya pour la repubulike wanenzwe inshuro nyinshi na guverinoma ya kongo kuba ataravuze urwanda rwanda mu izina ako ari rwo rwateye igihugu binyuze mu mutwe wa mu makumyai na gatatu yakomeje avuga ko aho kwamagana yagarura ya ibintu kuri gahunda kugira ngo intambara irangire burundu moyizi katumbi yagize ati perezida wa repubulika ntabwo ngiye kwamagana umuntu umbabarire ariko ngiye kugarura umutekano amezi atandatu ndaba nabikoze hano nta ntambaro izaba tuzubaha igisirikare ntabwo nzaba perezida w'inkundwakaza ku by'umwihariko ku baturage vuba aha nzaba perezida kandi nzakora ibyo abaturage bifuza nzaba perezida ushakira ibisubizo abanyekongo nzaha icyubahiro igihugu cyanjye ku itariki ya cumi na gatandatu ukuboza bibiri na makumyabiri na kabiri katumbi yanenze cyane politike y'umutekano ya flegsi antoine cisekedi yagaragaje cyane imikorere idahwitse ya eta de sierge ingamba zidasanzwe z'umutekano zashyizweho na flex cisekedi mu ntara za ituri na kivo y'amajyaruguru kuva muri igicurase bibiri na makumyabiri na rimwe kuri we eta de ni ibyago ku banyekongo amakuru yacu tuba turi kumwe n'uruganda rw'isaruni uruganda rukora akawunga keza gaseneza gashobora gutuma ugira imbaraga mu mubiri wawe aka kawunga kawe icyemezo cy'ubuziranenge kigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge rwanda standard Board mu gihe ushaka kurangura gutanga komande bahamagare kuri nimero zeru karingo umunani umunani mu karere ka rurindo kandi ni mu murenge wa kisaro ndagushimiye cyane